Murakaza neza kumenya City TV akanya muri kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier nk'uko bisanzwe. Reka rero turebere hamwe muri telefone yacu uko dushobora kureba ama password twari twasevinze ushize na nababwiye uburyo twabiramo dukoresha imashini, ariko noneho tugiye kureba dukoresha browser kuri smartphone yacu. Turaza turebe application bita Chrome tuyifungure. Nitumara gufungura application bita Chrome turajya muri hano hari utudomo dutatu hejuru murahabona tuba ariho dukirika utudomo dutatu hejuru mu iguni ry'iburyo hejuru uko nabyita utudomo dutatu ndakirika hasi zino opusiyo zose zitandukanye kwa kudete ya Chrome nze ndebe kuri settings mo settings. Nimara guhitamo settings irahita iza ifungure bitewe na account nashyizeho, urabona ngira hejuru nzi ndebe ku ijambo password. Mvuga ngo hano uzabikora mu gihe wenda ama password yawe utayibuka, kuko ama password amaki ama account ito twakreate inzu bari menshi hari igihe password kuko biba bibujijwe ko wazihuza password zikaba imwe ushobora kwibeshya ukazibagirwa, ariko iyo wagiye uzisavinga muri web browser biragufasha kugira ngo ubashe kujya uzibuka. Ubwo buryo rero uhita ujya hariya muri Chrome ugahitamo utudomo dutatu ukaza ukagera hano muri settings ukavuga ko settings ukaza hano handitse password ukakirika ukakirika bahita bakwereka auto sign in, bivuga ngo izo password yagiye igusavingira urabona hejuru yagiye zisavinga saved password, bivuga ngo izo igiye igusavingira ugomba kugashyira kuri on kakaba kari kuri on kugira ngo uzajye unazibika. Noneho narangiza hano ugenda ubona urutonde rw'ama password cyangwa ama account cyangwa ama website wagiye ifunguriraho, ugahita ubona urutonde rwa zose. Uru ni urutonde rwa password nsevinze muri telefoni yanjye n'ama email n'ama username na password nakoresheje. Password rero nkagenda nkabateka ndebe wenda iyo ku rugero dufatemo urugero kuri password rero twakoresheje kuri Google kuri email runaka turebe koko nk'urugero iyingiyi ayikirikaho, kubera ko bagomba kubugira iyo ikiritse bahita bakubaza bakakwereka username na username ugiye gukoreshaho password yayo kugira ngo uyirebe rero uzana muri aka kajisho cyangwa ukayikopiya. Ubu ni abanyikopiye nkirize kuri utu tudomo ko hirya ni abanyikopiye kugira ngo nyijyane bamenye ko ari jyewe bagomba kuverifiya verify it is you, ugakoresha fingerprint cyangwa ukoresha use pin bitewe n'ubwoko bwa kode ukoresha. Uraza kuhitamo hano uzashyiremo unlock the copy unlock banza kugira ngo uyikopiye urabanza ushyiremo password yawe kugira ngo bamenye ko ari wowe, basanze utari wowe utayizi password ntabwo wayikopiye ngo bikunde cyangwa ujyane ahandi hantu. Ushyiremo password nkoresha kuri telefone yanjye ihita ifunguka bambwiye ngo iki nayikopiye nemeye kuyijyana ahandi hantu ushaka hose, ariko nshaka kuyireba noneho nashaka kuyikopiya ndaza kuri akajisho urahita ubona ko password bahita bayinyereka. Ariko iyo ntashyizemo neza nimero na password nari navuyemo wenda urugero nkavamo uburenganzira ndongera nkabwaka, ni ukuvuga ngo naza nkasubira ahandi hejuru muri Chrome nari navuyemo wenda nk'urugero nkaza gufunga kuri smartphone yanjye nkaza utudomo dutatu murakoze utudomo dutatu nkaza kuri settings murakoze kuri settings igafunguka nkaza muri password nyamara kujya muri password nkabona za zindi ziri ku rutonde z'izo nasigiye nsevinga nkaza nkareba wenda ya yindi nari ngiye kureba urugero iyi ngiyi iyi nyika ko baramwe ngo hari password banyereka na username nakoreshejeho nindangiza kugira ngo nkopi ikintu muri kimwe bityo cyangwa kopi njyana ahandi biransaba ko mpasha kwa uburenganzira bwa system pin cyangwa fingerprint nakoresheje kugira ngo nshyiremo nimero kubijyana no kureba rero password ngo uyirebe umenye ibyo wari wasevinzemo nabyo ukirikaho bakaguhansaba kubaza pin cyangwa ukoresha fingerprint urutoki rwawe wari wasetinzemo wajyahura bagahita bakwereka password wakoreshejeho hahandi. Ni ubwo buryo turimo kurebamo uburyo wawe wabasha kwigira hejuru bahita bakwereka na site cyangwa website cyangwa wari wafunguriyeho iyo username na password wabifunguriyeho. Ni ubwo buryo turebamo password muri ziri saved muri telefoni zacu
ukaba wazibasha kuyibuka yenda wari warayibagiwe cyangwa utibuka kugira ngo uyikavaringe ubanza ukayireba ko muri browser yawe muri telefone yawe birimo. Murakoze, murakarama, mukomeze mugubwe neza, mukurikira ubumenyi ICTTV, mukora share, mukora comment, mukora subscribe kugira ngo biganire dushyireho mujye muhita mubona bwa mbere imbere y'abandi bose. Murakoze, murakarama rero, mukomeze mugubwe neza. Ciao ciao.